hari ku itariki 14 z'ukwezi kwa karindwi mu 1518 mu mujyi bita Strasbourg. Nguyu ngo ni umujyi wari ugize igice cy'ingoma ntagatifu y'Abaroma, naho ngaho ndi kuvuga. Hanyuma umugore witwa Flau Trofea yatangiye kubyina mu muhanda ku buryo butunguranye. Yarahagaze mu muhanda ahita atangira kubyina. Ikintu cyatangaje abantu nuko nta birori byari byabaye, cyangwa se wenda ngo habe hari igitaramo, cyangwa se ngo yari ari kumva indirimbo. Oya, abantu bagiye kubona umugore w'umuhanda bita Flau atangiye kubyina. Nkuko amateka rero abyerekana, uyu mugore yamaze iminsi myinshi ari kubyina kandi yasaga naho adashobora guhagarara. Kwa kundi ubona umuntu ari kubyina nyine ntana gufata pause, imbyino inakaraga yikaraga agaruka hirya ajya hino akubita umuziki. Mu gihe kitarenze icyumweru rero uwo mugore atangiye kubyina. Abantu barenga 30 bari bamaze kumwiyungaho. Babyumvise neza, abantu basaga 30 bari bamaze kwiyunga n'uyu mugore, cyangwa se nabo batangiye kubyina. Ubwo yari amaze kuba 31. Ubwo wibuke ko turi mu kwezi kwa karindwi kw'igihumbi 1518. Hanyuma bigeze mu kwezi kwa Kanama cyangwa se ukwezi kwa munani, bivugwa ko hagati y'abantu 50 na 400, uwo ni umubare w'abantu bari bamaze kubyina mu buryo butagenzurwa cyangwa se batabasha kwikontorora. Yatangiye ari umuntu umwe ari kubyina mu muhanda, abantu 30 nabo bahita bamwiyungaho batangira kubyina. Hashize icyumweru, hanyuma hashize ibyumweru bitatu ukwezi kuzuye, abantu bagera kuri 400 nabo bari batangiye kubyina ubudahagarara, nta ndirimbo, nta muziki, nta n'igitaramo cyabaye. Hanyuma rero benshi bagwaga hasi kubera umunaniro ukabije, kuko ntago baruhukaga. Tekereza nawe guhera mu gitondo uri kubyina paka nijoro, bugacya bukagukera uri kubyina, ugakomerezaho n'ejo bundi, ukwezi kugashira. Hari amakuru avuga ko rero hari abapfuye bazize indwara z'umutima. Kurumva umutima uri gukora cyane, umutima nyine ugahagarara, imikorere y'ubwonko nayo irahagarara, barwara indwara za stroke cyangwa se umunaniro ukabije. Kurumva nawe kumara ukwezi kose ari kuri kubyina nta n'agapoze. Kugeza n'ubu ngubu ubushakashatsi cyangwa se abantu b'abashakashatsi bandi biga ku bintu byabayeho b'amateka, bakora nyine ibintu by'amateka, bakavuga bati aha habera ibintu n'ibi byagenze uko, na n'ubu ntibarahuza ku mubare nyawo w'abantu bapfuye muri icyo cyorezo cyangwa se muri icyo gihe. Impamvu batari bayimenya ni iyi: kuvuga ngo uyu mugore yari mu muhanda umwe, nk'uko yaba ari hano ku Gisaha mu karere ka Rubavu, agatangira kubyina. Hashira icyumweru abari za Mbuga Ngari nabo bagatangira kubyina bagera kuri 30. Hashira ukwezi abari Musanze nabo bagatangira kubyina bakaba babaye 50. Bose baracyari kubyina, nta guhagarara, barabyina amanywa nijoro. Hanyuma hashira ukwezi kumwe bw'ibyumweru 4, abantu bose bo mu gihugu cy'u Rwanda bagatangira kubyina, nta guhagarara, ijoro n'amanywa, nta pause. Nuko byari byifashe. Abayobozi babibonye rero, icyakurikiyeho ni iki: abayobozi b'uyu mujyi babyumvise ko turi mu barumana, ariko muri iyo myaka abayobozi b'umujyi batekerezaga ko abo bantu barwaye indwara yatewe n'icyo bise amaraso ashyushye. Aho kubabuza kubyina, bashyizeho abacuranzi, bubaka urubyiniro, ndetse bashishikariza n'abarwaye iyi ndwara ubwo y'ubushyuhe bwinshi gukomeza kubyina. Ati mukomeze mubyine mwebwe. Rero impamvu babibabwiye ngo bizeraga ko kubyina ibintu byinshi noneho bifite na formule bari kujyana n'umuziki biraza gutuma bakira. Icyakora uwo mugambi warananiranye, byaranze, byabaye by'ubusa, abomeye mu rutete. Ahubwo ikibazo cyarushijeho gukomera, abantu ahubwo barakomeza barabyina. Imihanda yose abantu ubona barabyina neza, kwa kundi ubona umuntu ari kwikaraga, ari kwijugunya mu birere akongera akagaruka. Nyuma y'igihe abayobozi bahinduye uburyo bwabo, benshi mu bari barwaye bajyanwe ku rusengero rwari rwaritiriwe Mutagatifu Vitus
uwo rero uwo mutagatifu abantu ngo bo muri icyo gihe bemeraga ko ashobora gutera cyangwa agakiza umuvumo wo kubyina udashira. ubwo umuntu yabaga ari kubyina nyine by'ubusazi ubona ko asa n'uwasaze, bamujyaniraga mutagatifu Vitus cyangwa se kuri urwo rusengero, hanyuma akamukora uwo muvumo. niwe wateraga uwo muvumo wo kuba umuntu yabyina bidashira cyangwa se kubyina cyane cyangwa se akanawukuraho. nyuma y'ibyumweru byinshi icyo cyerezo cyaje kugenda kigabanyuka buhoro buhoro, kirazima kirashira nyine. mutagatifu ubanza yarakibakuyeho. hanyuma wakwibaza uti none iki cyorezo cyatewe n'iki, byaje bite? nyuma y'imyaka irenga 500 ishize ibyo bintu bibayeho, nta muntu uramenya neza icyateye iki cyorezo, nta n'umwe. abashakashatsi n'abahanga batanga ibisobanuro bitandukanye kuri iyi ngingo. hari abavuga ko aba bantu bari barwaye indwara y'ihungabana rusange ryo mu mutwe, ibizwi nka mass hysteria. iki gitekerezo cyemerwa cyane muri iki gihe. muri icyo gihe rero abaturage bo muri uyu mujyi wa Strasbourg bari bahanganye n'ibyago cyangwa se icyago cy'inzara. bari bafite inzara nyinshi cyane, ubukene bumeze nabi, indwara zibamereye nabi, ubukene ari bwinshi pe, ndetse n'ubwoba bukomeye bushingiye ku myemerere y'idini. bari bafite ubwoba, bafite n'inzara, banarwaye, bafite n'ubukene. iyo mibereho rero abantu b'abashakashatsi cyangwa se b'abahanga b'intiti cyane batekereza ko yabateye ihungabana rikomeye ryatumye abantu benshi bagira imyitwarire nk'iyi ngiyi idasanzwe yo kwisanga uri kubyina nta muziki uhari. abandi bashakashatsi bati ni uburozi bw'agakoko ka Ergot. hari abashakashatsi rero batekereza ko abantu bashobora kuba bo muri icyo gihe bari muri ako gace, bashobora kuba bari bariye umugati wakozwe mu ngano z'uburo cyangwa se ingano, ngo izo ngano zari zanduye cyangwa se zarahumanyijwe na kariya gakoko nakubwiye ka Ergot. abantu bahinga uburo, bahinga ingano, barakaza akantu gasimba, ntago nzi ukuntu bakita mu kinyarwanda, sinzi niba kanagira n'izina, kajyamo hariya abantu babona uburo ukuntu bwera cyangwa se ingano, kakicomekamo ku buryo nako wagira ngo ni uruheke, nabyo si ibinyampeke, ni ibinyampeke. okay. kajyamo kaba gasa n'umukara. batekereza ko rero ako gakoko kari mu ifu nyine yakozwemo nk'iyo migati bakayirya, kayihumanyije bikarangira abantu basaze. aka gakoko gashobora gutera umuntu kubona ibintu bitabaho cyangwa se bidahari, cyangwa gukora ibintu bidasanzwe. ariko abahanga benshi bavuga ko ibi bisobanuro bidasobanura neza ibimenyetso byose byagaragaye ubwo iki cyorezo cyabagaho. ikindi kintu abantu b'abahanga, abacengera amateka batekereza kuri iki cyorezo, muri icyo gihe abantu benshi bemeraga ko mutagatifu Vitus ashobora kuvuma umuntu akajya kubyina adashobora guhagarara. mutagatifu mwamwumvise, ba mutagatifu bari barashyiriyeho n'urusengero, ashobora gutera uwo muvumo agakuvuma akavuga ati ko kundi avuga ngo ndakuvumye uragahora ugenda, kubera kuvumaga akavuga ati ndakuvumye gahora ubyina. ubwo nyine guhera ubwo ukazabyina mpaka upfuye, ubyina ubusa, ubyina ibintu bidahari. iyo myemerere rero ishobora kuba yaragize uruhare mu gukwirakwiza icyo cyorezo. nakubwiraga ubwo ibintu byabaye mu mwaka w'1518. ubwo ngubwo ahangaha hari mu gace cyangwa se mu mujyi wa Strasbourg, wari umwe mu mijyi yari igize ingoma ntagatifu y'Abaroma. abantu batangiye kubyina nta muziki uhari, nta n'ikintu gihari, bakabyina kugeza bapfuye. urabyumva ute? amagara nonaha umbwire ibintu urumva bimeze bite? ubonye mugenzi watangiye kubyina, wagaruka nimugoroba ukabona aracyari kubyina, no mu gitondo ugasanga aracyabyina, wabigenza ute?